uretse gato ngo uyu bamwita Behemoth nicyo kiremwa Imana yaremye kinini ushobora gusanga muri Bibiliya. Umubiri wa Behemoth ati ni ikimenyetso cyiza cy'ububasha. Wumve neza uyu muntu kutubwira ati ni ikimenyetso cyiza cy'ububasha bw'Imana mu kurema, ndetse ni ikimenyetso cy'agatangazo uramutse ushatse kureba imbaraga kamere ndetse no kubaha Imana. Wumve neza, umva nkubaze, ubundi utinya Imana? Narababwiye ngo mwizera ko muzi byose ku Mana, ariko dukomeje gusanga twibeshya. Pasiteri azagusomera ibi bintu gake, itegereze neza. Ni Behemoth. Uburebure bwa Behemoth bavuga ko bwari metero 100 n'uburebure. Imana irema iki kinyagwa kingana uku nguko yatekerezaga iki? Iki kintu kingana gutya cyaryaga ibiki? Ibintu byose tugiye kubivuga muri iki kiganiro. Ibintu ngiye kuvuga uyu munsi uraza kumirwa. Imana tuyiziho ibingana iki? Bana nanjye ntunsige tumenye byinshi. Ngewe niba ugira ngo ndi kukubeshya, genda unsomere muri Yobu igice cya 40 umurongo wa 15 kugeza ku wa 24. Inkuru y'iki kiremwa ubundi itangirana na Bibiliya, by'umwihariko mu gitabo cya Yobu. Ubundi Behemoth ni uku Bibiliya imuvuga. Mu bubasha bw'Imana, Imana yaremye byinshi by'agatangaza, ndetse tuzakomeza kugenda tubivugaho. Gusa mu gitabo cya Yobu avuga ko iki kinyamaswa cyaryaga ibyatsi. Ni Behemoth cyararishaga. Ibaze nawe inyamaswa ya metero 100 kurisha ibyatsi. Wumve, cyari gifite amagufwa ameze nka zahabu. Harya bronze niyo zahabu? Oya, mumbwira hasi muri comment amagufwa yari bronze. Aha, bronze ahari ni umuringa cyangwa se asa n'umuringa mu Kinyarwanda. Ngo amaguru n'amaboko y'iki kinyamaswa yari ameze nk'ibyuma bishinze. Cyari giteye ubwoba nk'uko uri kubitekereza. Ni Behemoth. Wigeze utekereza ikintu giteye ubwoba? Tekereza iki ngiki. Narabikubwiye ngo tuzakomeza kwiga ibintu byinshi hano kuri Telemontagne Rwanda. Uri kuri Telemontagne Rwanda, niko twitwa twebwe. Hano hakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima. Ubundi twizera ko ibi byose tubikenera kugira ngo tubeho neza, tubayeho neza muri iyi si itoroshye, tujyanye n'ibihe kandi tugendana n'ibigezweho. Uri ahantu hanyaho rero, nibagirwa kureba munsi, ahagana munsi iyi video, ahantu handitse ijambo subscribe, aho niho ukanda ukazajya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye mu gihe kizaza. Ni ikimenyetso cyiza, ni ikiremwa cyiza. Uramutse ugiye gushaka ikimenyetso cyiza ku muntu ushaka kuvuga imbaraga n'ububasha bw'Imana mu kurema muri ibi bihe turimo, ijambo Behemoth ubundi barikoresha bashaka kuvuga nk'ikintu kinini cyane cy'ingano y'agatangaza, ndetse gifite imbaraga z'agatangaza. Nawe uzita iryo zina niba uzi kurenza. Reba nawe icyo kinyamaswa, ni Behemoth, cyari kinini. Benshi mu isi bagiye biyitira izina nka bandi yamenyekanwe yo kugira indirimbo zifite imbaraga, bamamaye kubera iri zina. Mu nyandiko za kera ndetse kugeza uyu munsi, Behemoth ni ikiremwa buri wese iyo acyumvishaho amakuru, ni amakuru atangarira. Uratangaye? Dusangiza igitekerezo cyawe muri comment. Ni ikimenyetso cy'imbaraga, Behemoth. Buri wese yibaza ikibazo, ese haba hari ibindi biremwa twaba tudafite amakuru na make byabayeho cyangwa se biriho? Ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ubutaha gikurikira. Uri kuri Telemontagne Rwanda, niko twitwa twebwe. Hano hakurikira ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima. Ubundi twizera ko ibi byose tubikenera kugira ngo tubeho neza, tubayeho neza muri iyi si itoroshye, tujyanye n'ibihe kandi tugendana n'ibigezweho. Uri ahantu hanyaho rero, nibagirwa kureba munsi, ahagana munsi iyi video, ahantu handitse ijambo subscribe, aho niho ukanda ukazajya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye mu gihe kizaza. Nitwa Samuel Mugisha, naho ubutaha.